Mumaze iminsi 2 mu rukundo. Umunsi ntabwo uruzura. Isaha umunsi wuzuye mu kanya saa. Duhuye umaze umunsi mu rukundo, bimeze bite, Bio? Ukuntu ameze. Tubwire ukuntu uri kumva feeling. Urumva ndibuze nambaye, ubu bari kundeba, urahita bivamo. Iby'ubushize byishwe na biriya bintu navuze, ubu ngubu nitwararitse, mana undebe. Aryo wavuze ibiki? Ngo yigize umusore, ngafata mu mufuka, ngo befe, ngo ntabwo nakunda n'umusore ngo mugenzi navuze ngo wanjye. Abahungu ngo ni beza, nta n'umwe ukimvugisha. Yaraje avuga ngo, ya. Irashe ubusi yagutandukanyije na boyfriend wawe. Nari mufite se? Oya nyine, n'abari bahari. N'abari bahari bahise kuboro, bagenda bari kuri bose. waiting. Uvuze ngo ukunda Fiacre, ngo ni mwiza, urabizi. Vugisha ukuri kw'Imana. Nako waravuze ngo Fiacre ni mwiza. Nigeze ngo mvuga afite ngo uruhu rwiza. ndamukunda? Noneho barabe fose. Ndamukunda. Bamugiriye crush. Batamwanga. Yesu we. Sorry, nako ntabwo yabivuze. Ntabwo ngengeze mvuga ko Ubu mukunda. muri gukundana, uyu munsi mumaze umunsi mu rukundo, niwe mwiza. Uzi ko nyuma hariya match nagiye kwifotora nka.